kuri mundeba nabi bimeze bite ariko sha kugenda wishimye uwo mutekano zuwukesha ingabo n'abanyarwanda baducungira hari abandi se wakabimenyeze baba yobeye kuryama ugasinzira nk'abandi ntango baba biyobewe no nise ni gute wifata ukabambura ukwezi kwa mbere ukwa kabiri ukwa gatatu uziko batunze ni namanu yego aha ni muri serese wangurube dirimwe bw'umutumye tubomba abanyarwanda 1500 kubera kubura umushahara ni njye subahemba nabahaya akazi none si yumvisha umuturage wumva ni njyewe ni wowe niyo mpamvu rero umushahara wabo uva mu maboko yacu none ugiye kumbwira ukuntu maze hafi umwaka udatanga amafaranga y'umutekano umva rero wa mugabo ayo mafaranga nayo natanga sinzi niba uri na gitifu ejo bundi ngure telefone cyashya bahite bayinyira abo ngabo bavuga bari bari hehe bakwibye telefone yanga yari 3500 urumvaga telefone ikaba 3500 ariko kabamanura inkungu bavuye kubakire bahemba neza bakanabakwita na tip ngo baje kureba inyende nkawe umva cyakimenyane nange niyo mpamvu ntayatanga wakishyuye se ukajya mu mutonde rw'abantu bacungira umutekano uranyishyuza iki se kandi uziko ntawo bancungira nta muntu uba mu kagari kanjye udatanga amafaranga y'umutekano kuko ntayo batawucungira njyewe se ko nkabamo ko banyitse hari sanga saa 8 z'ijoro wari wasenzura ibihera we babeshye kandi iki gira vavomereza amafaranga cyangwa mbwira mbahamagara gutambika fasha umbabarire amafaranga mfite ngiye kwehereza inshuti yanjye yagize ibyago yo nanjye yazanye inyafashisha bo waburaje umwaka ugashira ariko mwagiye mugira ntimuwe ko nisaba wabwirishwa nabo baraza umwaka ugashira izo mpugira wari uzifite ako se giti n'umuntu wapfuye koko ni wa mpuye igikoma cyane dusarazuka gira vavasha yatanga byibuze ubumweretse ko umufashe mu mugongo nk'umuntu ugira umutima yaga inkora mutima we ariko ubwo uri kwiyumva nuko nteje umutekano muke mu kagari kacu uyu munsi ntabwo cyagegira vavu yama bitaragera kure aha ngahakira hari ko se wigiraga mati Rose ke tujye ku kazi se. Ubwo araba gatoragura ariko twese barase. Nakoze iki se kandi? None se kidakoze ni. Ni gute bifata ukambwira ubu by'akazi? Uzi ko nantu bagatoragura. Rose uragira mu bwiri iki kwa ka Benz kwa gasongo ka hiye se? Nkibyo. Kishyura ayo matwa meze nk'ibikobokobo by'igare se. Oya nakwishyura amenye ameze nk'ibigori bya shiriri. Nese gukopa ntibibaho. Aha watuje. Uyu munsi ufite umupango uko turi bubeho. Umeze gute ubwo? Utekereje umushinga twakora tukabona amafaranga. Ukawukora mu murima w'ibisheke se? Ariko ubona abanyakigali bataracanye kumaze. Aha ese watuje nkakubwira ngaho mbwira wende umusaza arasarakaga ku ijambo ntubivuze ashobora kunyerera akagwa ku ibuye tuzi uyu munsi mfite umupango uko turi bubeho ngaho uvuga mvuga ukuntu rero duhira imeze ni ukujya twiha imyenda tukayigurisha tukayigurisha eh sha bro njye yakoze ntabwo nabona ukuntu uzigurira urukweto muri iki bagiye kunca ukuguru nakwambi yaje ibyo bitekerezo hano sha kuko iyo uza kuza kubishonje tuba twagezeyo neza mpaga ibyo ngabure siko ari cyo kibazo noneho bro ukuntu umeze njye ndumva meze nawe byatari ahubwo wowe witinda twagiye ah kare aho njye kwiba bro banciye ukuguru se wakuvuza ho eh ibyo bitekerezo azishaka njye nije ndumva se baburetse njye mpira cyeka mu mpira rero wowe uzajya ujya kubyiba sibyo cyimbicuruza wowe nacyo bitwaye cyambere nuko uri bunyemere ko tujyana gusa none se bampashe bro wowe nacyo nje kugufata njye hantu tugiye ndabizi neza nakintu uri bubu kandi ndabizi ni n'umuntu haba mana n'umuntu wacunga ni agakecuru karashaje nta muntu mukuru hari reka nta muntu mukuru abantu bakuru baba bagiye ku kazi wowe urajya winjira mu gipangu mpereza imyenda noneho ngiye mpite nkomeza njya kwiga wowe nta kibazo rwose uzajya usanga nagiye kunaye gushakisha ukuntu bimeze oya ahubwo wowe uri kunindira twagiye You can never make it.
Utudukweto dusa neza neza nk'utwo naguze kuhanga. Ehe, urambira ikintu wagize hano ni imyenda irangano yake. Nse boss hari ikintu nakoze. None si imyenda iranga itwawe n'icyondi. Asaga itwawe n'imbeba. Kuko mu no mudugudu wacu ari kuvugwa mu makuru yuko harimo imbeba yataruye ifite ubugome bwa Ben Laden. Harimo ubwoko bw'amafuku, harimo umushushwe, harimo sumbirigi. Kandi mbona munasa. Wapeti, don't kira nawe imyenda irimo natanganya nyuma n'imyenda tibiri. Boss wasaze. Wabitwaye itwa Seken nayo zanye impango yo kuza kwiba hano. Yambwiye ko na televiziyo mu mazi imitsi mwarabuze. Yambwiye ko ariwe wayitwaye. Eh, nibyo ndabimenye. Ahangaye turabakuramo. Nibyo bigi. Ngero mwarika nkigendera. Ujya he kagiwawe cyangwa ujya muri gereza? Bakubwiye ko mu mujyi tworora ibisambo. Yesi boss ngiye byose sinabibabwiye. Wamaze. Sister. Urangizwa n'ikirere bicitse hehe oya anga nugira ikibazo nugira ikibazo anga kandi wasanga uri buhagurukira muri 50 nisuzi ko rigura ngaye anga aho nari ahubwo ubwo niba ari 50 ndari kundakura ubwo se 49 nari ntabaye aboroza gisigaho natasiraje n'abandi shati nahiye none ndimo ku bintu by'umukara nisa aka kantu k'umukara urabona ka tako iki ntago bishoboka turi muri sama kuki mwipfura wanga kwambara neza ufite mfura kube nge anga nakubwiye yari note ya 50 kwa kubaza kabayeho ni note y'umbi 49 gira vava wishyure yo bora ni fresh kabisa muha amafaranga menshi nakubiye 5000 ko si 5000 reka kuba horetse nase isi cagu iki ingi iri konti tari yero gutya iri konti ndirashe nako ndi kuri wajya ngo maze ku muntu uvuye burayi iri ngiye guzi burayi ka bya ngo iri konti wagira ngo hari ahantu waricomoye oya ngese ncumore ibintu nge wakubwiye ko ndi umujura ahubwo nagira ngo amafaranga menshi ntarenza inote 5000 Ibyo ni ukora abi wowe rese ukora ni uhe mucuruzi ibintu bibiri wagira ngo urari comoye hano hafi wapi ngo ni anga yo nansigaranye rega gusa ano nansigaranye ariko ni cumi sura ifata iki inote 5000 ifata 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 inote 5000 if
karaza katuri ama bavanga do nawe ndebe nta kintu akori wabo inote y'umuntu cyose ariko inote y'umuntu cyumureka umuntu dako nta kintu akori wabo bavoya baburitse buritse ije nabonye uri umukobwa usirimutse urasirimutse ahubwo akagakote ndagukatura kuri umunabonye n'umukobwa usirimutse kandi ndabona wundi angahe angahe nagati mu 1950 ndashaka arabiri arabiri ubu 180 kandi amake ya nyuma wininza ngiye mbwira ya nyuma nari bitanga 175 ubereza mukoti niki masa sendi kuvuga ntago bishoboka ntago ari kimasa ariko nawe ukisuzuguza ese kiri mu giciro cy'ambere cyo kuzamura bro ndi mu cyakabiri Mă ce?
nabonye ndavuga ati ricote. Oh yeah, wivuga ngo wabonye note y'ubuhumbi. Niba ndi mutari kunze ndaguhira ingira. Urabonye tuntu tutuko. Twavuze kujya kuyama yose. Ntabwo naguri hotel imwe. Ko nuki cyaba ari igihembo. Nari. 20. Papa. Ishiru 45 ya bahanire. Oh yeah, urasekeje. Ako si waba waje. Uya wiwi ugize cyangwa mu kugikakaza. Ako kundi kamwe. Ubundi ufite amafaranga. Oya ndafite ariko mfite make atuzuye. Aho ufite ngangahe? 12. 12. Andi nakwishura mu byiciro. Cyo nayo kubwira ko wagura n'amakota 2. Sibumba umwe yabibura. Agura 40 wakikivuza ko yagura. Mu kwa 12 nzahemba. Kwa 12. Yego. Ubu turi mu kwa mbere. Sha nza kuzahura mane guhereza ndi ndabona ngata ya pili. Nu,
ndagukubita uretse mbona na yawe ndavuga ati n'umuntu na yawe hallo when is get the police umvugiremo uri he mwana uvayo hano ku muhanda hano ku muhanda wo mu rwuka se kaganda kibimoso aramuru cecekaho uzenwe kutuntu twikorera eh na wowe vayo wenwe kutuntu twikorera bose nubwo amakotera yaba ariko wambabarira ngerega nta kibazo nakoze ikibazo kiri kurura wafashe wagiye kwiba imyenda iwawe ikibazo ni kimwe namufatse ari kumwe nande yazanye nande kwiba he iwanje none se ngiye ugeze umbone iwawe kiri cyambonye gusa mu kiwanje wawe icyakabiri imyenda ufatanye ni yanjye ntago mbize gusa ntago mbize reka birombe kubwira ubimenye ni yanjye Nese nibari yawe ambabariye ko ngamba ngamba ni ubabarire ubabarire gusa nyine merci kuba mbabariye na mugenzo na ujya hehe ujya ujya nyine ayita nitaye ukubita wagipetwe uburetse araje uretseze uretseze nari mwe kutumuje ura nafunga urafungwa ririza iki kari akubomora akukubita yo afite umvase Nu, Mubarere rwose mu mufasha umuburabure ambabarira ariko nge nta kibazo nakoze nta kintu nakoze kabisa niwe waratwaza imana ibitabo sinakubabarira